mukundwa ukurikiye ubutumwa bw'ibyiringiro by'umugisha ndagusuhuje. Ubuntu n'amahoro biva ku Mana Data wa twese no ku mwami wanjye Yesu Kristo bibane nawe. Nguhaye ikaze mu rugendo rw'amateka y'itorero ry'Abadiventiste umunsi wa karindwi. Amateka yaranze itorero kuva ryashingwa kugeza uyu munsi ndetse no mu gihe kizaza. Tugeze ku cyigisho cya 29. Naho ingingo y'uyu munsi yo iravuga ngo Joseph Betts. Isomo ryacu ryo riboneka mu gitabo cy'itangiriro mu gice cya 28, umurongo wa 15. Handitse ngo: "Dore ndi kumwe nawe, nzakurinda aho uzajya hose." Joseph Betts ni umuntu w'ingenzi mu myaka ya mbere y'itorero y'Abadiventiste b'umunsi wa karindwi. Ntabwo yagize uruhare mu iterambere ry'inyigisho zabo gusa, ahubwo amaherezo ni nayo waje kumenyesha abandi babimbuzi babiri b'Abadiventiste iby'isabato. Nk'uko tuzagenda tubibona, Joseph Betts ntabwo ari umuntu w'ikubitiro mu batangije itorero ry'Abadiventiste gusa, ahubwo yanabaye mu misiyoneri waryo w'umunyamuhate kurusha abandi. Ntabwo umuntu yaba yibeshye aramutse avuze ko hatari kubaho Abadiventiste b'umunsi wa karindwi nk'uko tubazi iyo hataza kubaho ubuyobozi bwa Betts. Ariko nubwo bimeze gutyo, ntabwo Betts yahoze ari umukristo kuva mbere hose. Yavukiye muri Massachusetts ku itariki ya 8 Nyakanga 1792. Yataye kwizera kwe yari yarigishijwe na se akiri muto. Umujyi w'iwabo wari urimo uhinduka umurwa mukuru wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Yahoraga arota amanywa nijoro ubuzima bwo gukora ingendo mu bwato mu nyanja. Isi umubyara wari ufite gahunda yagutse yuriya musore we cyangwa se yuriya muhungu we, yageze aho muha uburenganzira yibwira ko ahari nakora urugendo azagaruka akize biriya bitekerezo. Ariko siko byagenze, yabonye ibinyuranye nabyo. Muri Kamena mu 1887, mbere gato yuko yizihiza isabukuru ye y'amavuko y'imyaka 15, Joseph yakoze urugendo rugana i Burayi nk'umukozi wo mu bwato. Ibintu yaciyemo muri ziriya ngendo zo mu nyanja byagombye kuba byaratumye uriya musore wari ucecetse wabagaho acecetse atinya abantu, atinya gusabana, ariko yaziriya nzozi ze maze agasubira kuba imuhira. Urugero, ubwo yari mu rugendo rutaha avuye mu Bwongereza, uriya musore yaje guhanuka ava mu gice cyo hejuru cyane cy'ubwato agwa mu mazi hafi y'igifi kinini kiba mu nyanja kiryana kizwi nka shark cyangwa se roquin. Bamwe muri bagenzi be barimo bahangana n'icyo gifi, nuko Joseph atazi ibyabaye arahanuka akigwa iruhande. Iyo kiriya gikoko kitaza kuba cyavuye aho cyari kiri uriya mwanya yahanukaga, Betts aba yaragize uburambe mu kazi ko mu nyanja bw'igihe kigufi cyane. Ubuzima bwe buba bwarahise burangirira hariya. Mu gihembwe cya 2 cy'umwaka w'1889, Joseph Betts yarongeye ahura n'ibibazo bikomeye mu mazi. Byabuze gato ngo bimuhitane ubwo ubwato bwe bwagongaga ikibuye cy'urubura kingana n'umusozi mu burasirazuba bw'igihugu cya Canada. Yafatiwe ngo mu gice cy'ubwato gitwara imizigo aheramo, we n'undi musare mugenzi we baheze mu mwijima maze bitegura gupfa kuko bari bananiwe gusohokamo. Ubwo kandi niko bumvaga buri kanya urusaku ruri guturuka kuri bagenzi babo bari mu gice cyo hejuru yabo mu bwato, barimo binginga Imana ngo ibagirire imbabazi ngo ibatabare ibarinde gupfa. Imyaka myinshi nyuma yaho, Betts yaje kwandika ibyari bigiye kumubaho kiriya gihe ati: "Oh, mbega ibitekerezo biteye ubwoba, gusiga ibyanjye byose maze nkarohamana n'ubwato bwakoze impanuka, nkamanuka hasi ku ndiba y'inyanja kure y'iwacu no kure y'inshuti, nta byiringiro by'ijuru byibura nari mfite." Uriya musore wari uruhije yagiye abona kenshi ijwi rimubyutsa.
ariko yari ataritegura guha Imana ubuzima bwe. Dukwiye gushimira Imana ko itigeze irambirwa. Ukuri k'umugisha nuko na n'ubu igikomeje gukora kuriya no ku bacu dukunda cyane. Imana ikomeje kwihanganira abana bacu, abavandimwe bacu bagiye kure yayo, ndetse n'inshuti zacu zayiteye umugongo. Ikomeje gutegereza kandi ikomeje kubarinda mu byo bajya mu byose, mu nzira baganamo zose. Bose ikomeje kubihanganira, itegereje ko bahindukira. Biracyaza. Naha ngaha dusubikiye uyu munsi, tuzasubukura mu yindi ngingo. Wari kumwe na Eric Ruhangara. Mana yanjye ikurinde, ibane nawe, ikurinde mu byo ujyamo byose. Mu izina rya Yesu. Amen.